Twabitsaho twerekeze ku bakinnyi. Rero bimeze biti? Turira waganiraga n'aba agent. Umwe mu bashakira APR abakinnyi, ndetse banamugezeho aho atuye muri Cote d'Ivoire. Ibyo gushaka, twari twavuze rutayizamu ushize witwa Celestin Akwe, ubu turavuga umunyezamu, tuzamugaruka ejo. Ariko hari rutayizamu w'Umunyakameruni watarabwiye ati: "Uyu dukinanye ni inshundura ziba zinyeganyega buri kanya." Ni Watara wamuranze. Yaje ni Kigali. Faustin, mundebere. Bitwa? Enoki. Ubwo ni muri rwa rwego rwo kuramforosa ubusatirizi bwa APR. Rutayizamu aravuga ati: "Uyu ni hatari." Uwitwa Eno, ntabwo ari Enoki, ni Eno Nkembe. Eno Kembe, Umunyakameruni y'imyaka 25. Evelyn aradushyiriraho amafoto ye kabisa. Uyu musore wanakiniye ikipe y'igihugu ya Kameruni ya under 20. Ni Eno Kembe cyangwa ni Eno Nasili Bini Adolphe Kembe? Eno Nkembe. Akaba yakiniraga ikipe ya Constantine. Yari yaje se muri yindi yakinye na Polisi? Yari ari mu Rwanda. Eno Nkembe, tubwire rero bimwe mu byiwe. Aha so kutamutubwira hose kandi ariwo muzanye. Kaze, kaze, kaze. Akaba rero ari rutayizamu umwe mu bavugwa. So nibyo Ni ngibyo. Ijigo. Ubwo nawe tuzamugarukaho ndumva. Oya, twagiye. None kutamutubwiraho kandi ariwo muzanye? Kandi niryo ngiyeho nari ndi gushaka ibigwi bye. Enoke rero ni rutayizamu w'Umunyakameruni ufite imyaka 25 y'amavuko, akina ikipe ya Constantine, icyiciro cya mbere muri Algeria, nk'uko mugenzi we yavuye muri Algeria, Watara. Afite imyaka 25, yavutse muri 99 tariki 11. Ku muntu wagira ngo baranavukana se, ni inyogosho. Ni nyine nawe ngo yaberetse mugenzi we. Ejo wenda tuzagaruka kuri videwo ze cyane. Enoke rero ni rutayizamu, inshundura nawe abana nazo, akina nka nimero 10, akina nimero 9 na winger imwe nka kuriya kwa Watara. Ubwo mu gice cy'ubusatirizi poste zose yazikina. Yazikina. Ameze neza Enoke, nubwo muri Algeria nawe nashatse ibitego bye ntabwo mbibona cyane. Faustin, nawe uze kunshakira Enoke ibitego amaze gutsinda. Gusa ni umukinnyi muri Algeria bemera, ni umukinnyi ukiniye ikipe ya Constantine, yageze mu kimwe cya kabiri cya CAF Confederation. Ni umukinnyi abenshi bareba profile bakavuga ati: "Uyu ni rutayizamu koko ufite ahura n'izamu." Yatsinze igitego kimwe kuri Watara, byari bimeze kimwe muri match right and left. 8 mu byandikwa kabisa. Akina igice cyose cy'ubusatirizi cy'imbere, yaba muri, ubwo birumvikana, haba ku ruhande right, left winger, ndetse akaba n'umu center forward imbere akaba yakinayo. Amakipe rero yarayazengurutse, yanyuze mu ikipe bita Rainbow FC yo muri Kameruni. Bamuhaye amafoto se? Akina mu ikipe ya Viskov, arumva. Setif na Aho Constantine yari zombi yasohotse. ni Reka abakinnyi. ndacyagenda mu rugendo rwe. Urumva yabanje no kunyura ku mugabane w'Uburayi, ntibyamukundira. Wenda anyura mu ikipe ya Dragon iwabo muri Cameroon, anyura muri Colombe yindi asana nayanyuzemo, anyura mu yo bita Fortuna Donfu nayo y'iwabo. Wa wundi wakinnye muri APR. Isumba. Yego, akina no muri Setif nayo muri Algeria, aza kwerekeza rero mu ikipe ya Constantine, aho bivugwa ko yaguzwe 225,000. Gusa transfer market iri kumuha agaciro k'100,000. Aha. Y'amayero. Urumva yasubiye inyuma nyine. Yaguzwe, urumva ikipe yamuguza aremereye. Niba yaravuye mu Barabu bakongera bakamugura, avuye muri Setif Constantine ikamugura. Muri Constantine, ariko urumva ko umusaruro yatanze nyine ntabwo wari ukomeye cyane. Ntabwo wari Ibitego ntiyabitsinze. Asoje amasezerano cyangwa aracyafite amasezerano muri iyi kipe? Arasoje. Ashaka kuza nka free agent. Uwo rero n'undi rutayizamu nawe urimo uravugwa. Ubwo reka tu bereke ifoto ye rwose, abantu nawe babashe kumusesengura niba koko gabarit, nubwo ibigango atari byo bikina. Ni ijigo neza neza, niba mubona n'inyogosho n'imiterere ya Ouattara, ewana ni umwe kabisa. Kiruzuye. Aruzuye. Imoso n'indyo byose birajyana, imoso ndyo. Eno Nasiri Bin Adolphe Nkembe. Amazina. Yose ni amazina nk'ayi Nk'ayishoka Abanyakameruni. Rero- Ni nk'akurwa isombe ariya Onana yidiri. Biri Esombe Onana. Cyangwa Bimi Malolo Inde? Ya, hatari sana kabisa. Ubwo rero n'urwo rutayizamu mubashyirireho ifoto, abantu babanze bamurebe kuri cana. Murabona ko anambaye n'umwambaro wa Constantine. Iyo rutayizamu kabisa urabona ko gishyitse. Yahuye n'ikipe y'amashami. Akaba rero ari umwe mu bavugwa. So ndumva nawe abantu murabimenyereye hano, iyo twinjiye muri transfer mutanga azajya tubwira abanugwanugwa. Ni abavugwa. Ntabwo bivuze Baganira ko ari ntabwo abasinye birarangira. ikipe ya APR. Ntabwo birarangira. Gusa mu Ibiganiro gihe biba bihari. byakunda, urebye kuri profile ye, icya kabiri kuba umuranga yabaye Ouattara, ubwo ni ukuvuga ngo ni uko hari urwego Oya, hari amuziho. n'undi Munyanigeria nawe tuzagarukaho yaranze. Ubwo rero urumva ko mu by'ukuri ni bimwe twavugaga by'uko byibura niba ubonye umukinnyi nka Ouattara akaza mu gihe cy'imikino itari myinshi agakora iryo tandukaniro, habonetse abandi bari Waravuga hejuru ye nka babiri cyangwa waravuga batatu. ngo niyo nagenda uyu ndamwizeye. Waravuga ngo niyo nagenda uyu ndamwizeye. Nta cyuho cyazaboneka. Ejo umunyakode Umunyaburukina Faso warangiye. Itako waramubonye ejo. Itako kirarifite kweli. Ni umusore, ni umusore, ni umusore. Kirashyitse. Oya, ibitego Ariko arabizi. ndebere match ya Polisi se, yari ahari hano, yaraje i Nyarugenge? Yari ahari, we n'Umunyanigeria yabarangiye. Kandebe niba Hariya. match za Constantine cyari gihari cyatakanye na Ouattara, wenda gice ku ruhande cyangwa Ouattara ari buce ku ruhande. Oya, Kiri ku Ouattara 9 cyangwa se bahuye bafite undi n'ikipe. muwinga Ouattara yakinaga wihuta. muri Jazz Kabiri, ntabwo Oya, yakinaga. turi kuvuga Turi kuvuga ubu yaje. ngubu noneho baramutse babahuje. Bimeze bite rero? Urumva yatakanye na Ouattara rwose, bakagira undi muwinga wihuta mu busatirizi, yaba Omedi cyangwa Kiwanuka cyangwa se undi wagurwa, nabyo ntawamenya, kuko Papa Utamu yaduhaye ikintu cyiza. Ntabwo ugiye guhangana na za Piramide ngo ugure abakinnyi B'i bari Burundi. munsi y'abo usanganywe bo hasi. Gura abakinnyi bafatika. Ubwo rero uyu rutayizamu Aranatubaza ati: ese koko izo kipe niba ari Piramide, abo bakinnyi muri gushakira nabo baza kuri iri soko? Ikibazo gikomeye. Bakinye na Polisi ko ntamubona hose? Nanjye nibyo ni Ubwo kureba. ndenda Swadi nawe. Bakinye na Polisi ntabwo rwose. Reba undi Match Munyanigeria. aller-retour ntabwo yari ahari. Reba undi Munyanigeria. Shaka kuba imikino imwe mpuzamahanga atarakinnye, Yitwa kuko Atoyo. iyi Constantine yanayikiniye imikino mike, ntabwo yakinnye Nyine yaje imikino mu myinshi. Rwanda retour wenda. Yakinnye Reba ariko, imikino shakira 9. izindi match za Champions, za CAF Confederation muri 1/2. Nk'iziheruka za Constantine. CAF Confederation. Ariko ikiriho tutanavuga n'ibyo, ashobora no kuba atarayikiniye match nyinshi, akaza hano mu Rwanda akaba yatanga umusaruro, ko shampiyona yacu ntabwo iri ku rwego rwa Yes, Algeria. Kabiri se ntabwo yaje hano tumuseka. Shampiyona yacu iri hasi, ntabwo wayivuga ngo umukinnyi nawo ko araza akabitsinda. Na ba Cabarara baracyabitsinda, nta gitangaza kabisa. Hanyuma match baheruka se basezerewe n'ikipe ya Berkane n'ubundi, urumva basezererwa na Berkane rero. Akaliste niba Rebera line-up yabo. Uyu mugabo, reka ndebe mu ba 11, ntabo mbonamo iyi kipe 11 rwose. Mukemanzi. Ntawurimo. Ko ndi kumukemanga. Na bench yayo. Kebe Eno. Reka ntawe, ahubwo wenda wa undi nk'uyu Tosine Umuyere, Umunyanigeriya, yari ahari. Hoitamero Ndiaye, abo ni bamwe mu birabura. Sarif Tapsoba, Umunyaburkina Faso, abo ni bamwe mu bakinnyi b'abirabura ikipe yari igifite. Uyu mugabo rero wawe ndumva rwose ntamubona. Reka bwo ndebe wenda match ibanza, iyo niyo kwishyura basezerewemo ibanza. Ubwo rero ni rutayizamu, ariko uravuga uti. APR abashinzwe kwishakira abakinnyi baba bari umwe mu bo baganiriza cyangwa se bari kuganira. Ubwo ni ibyo kuri we. So uwo rero ni uwo rutahizamu kabisa. Hanyuma tujya kuri kuwitwa Ruboneka Felix ndetse na Mutangazaji, nawe ni umwe mu bakinnyi barimo baragarukwaho cyane.